Ruhaya! Ariko shamiri. Hari hari umucuruzi ngo ni Rose. Rose? Rose? Suwa mgora Ruhaya? Sha, uramutse umurimo n'igiceri cy'ifaranga. Mushobora guhura n'abandi hari mu gafatana mu Narumvise ngo iyo umurimo amafaranga ukajya guhahayo arabanza akayavana iki yanagukuramo imyenda aha ubu singufashe ubu urancikire indesero uyu ngo ni marize ro nibeshi nyegere tubyenge iminyaga ngo ngo iki ubu rero wari uzi ko ntazakubona wikopesha ugwize amadeni namara kugwira ngo ntuzongera kugaruka iwanjye nicinze ngo y'umugore ngo ni Mariza yanyambuye none murapfa iki yakwambuye angahe ibihumbi icumi ariko mwagiye munishyura wa mugani umva njyewe ugomba kumwishyura umva ariko mureke ariko ndeka rwose nzakwishyura uretse ese urashobora no kugwatira ariko se n'ubundi bagiye banatwishyura ariko ni nk'ayo yayo mwese babishyura ku ngufu oya mujye mutwishyura we ibyo ntabwo byemewe n'amategeko ariko rubumva nundi ninjye ukoze ikosa ryo kumugukiza nimureke gukora urugomo ntabwo ari urugomo gitifu ariko Rose amenya agira amahane mutwange ariko gute se none se uyu mugore uyu nguyu yaje mu iduka ry'uyu mugore urumva uyu mugore se ntabwo ari umugore wawe nyine yaraje akajya yikopesha ati nahejo akikopesha ati nahejo akikopesha ngo ubwo turi kumwe none bimaje gufata umwaka kandi amafaranga ya murimo ariko rero abaguzi mujye muzirikana ko abacuruzi baba baranguye kandi aho abacuruzi barangura bishyura kashi ubwo rero ukuntu umuguzi araje ejo ngo nkope ubundi ati nkope ubundi ati nkope akagukopa inyungu yewe ndetse n'igishoro atwara inyungu agatwara n'igishoro kandi noneho ikibabaje rwanda reveni yije ntabwo yishyiramo imiyaga rwanda reveni iraza yasanga warakiriye kwishyura ikaguca amande wananirwa kwishyura ugafunga ugataha rero abacuruzi namwe baguzi mukwiye kumenya ko rwose abacuruzi baba baje gushaka n'ibirayi by'abana mw'abantu mwese ntibarebere kuri emutiyeni cyangwa tigo iyo ugujije ukaguza tigo cyangwa emutiyeni bakuguriza kabiri gatatu bikarangirira aho ngaho ayo ushyizeho bakata ayo ushyizeho bapyeta kugeza igihe ideni rizarangirira utarirangiza ntiwongera guhamagara cyangwa se murebere kuri banki cyangwa barebere kuri banki se bagukopa neza kuri banki ntabwo baza bakakuguriza hari ikintu cyitwa seravi niba ari saravi niba ari sarabi bashyiramo bagushyiramo imyenda yawe yose wafashe nta yindi yo muri mokashi yose ikaza hanyuma se bigenda gute bahita bakubwira ngo cishwa aha rero ngo murumva ko abaguzi bakwiye kwisubiramo tuzatuma rwose abacuruzi bafunga imiryango bagataha rwose ariko nabo kurwana ntabwo ariko gukemura isi namwe mujye mwishyura ariko namwe mujye mwishyura mpereza ibyanjye wana ro genda twigendeshe twigende bakinga baba barasa ariko kubishyura uretse